umuseriveri ko twakwicarana ati ndagenda ndabajoininga abanansigaho ariko twara nimero tunyumaza kumpamagara tanyoreza ivatiri rantwara imodoka ivatiri ngeze iwe ati ngeze muri salon ati nsanga harimo ikijerekani gishaje ati n'agatebe kamwe ati yarambwira ngo ubuntu kivuya taramfata arankubita tarambuha amaguru n'amaboko ati arambwira ngo njyewe ngo ubu kazungu wabonye kiriya gihe mu kabari ngo ntago ariwe muri kumwe ngahubwo ubunundi ndafata telefone yanjye anegeka gukuramo password atayiyohereza 2025 nari mfite nini wahavuye ute ati ubwo baramboshye batangira kunkubita ati bazana gakombe ngo nyaremo bambwira ko ngo bashaka impyiko zanjye ati basanga ngo zirarwaye bahise bazipima se uretse wumve tarambwira ati nubwo impyiko zawe zirwaye ntago uri buvaka kubera ko wamaze kumenya akazi nkora ati banzirikiye amaboko inyuma ati noneho baje kumpambura amaguru ngo barambwira ngo ngwino urebe hanze bwa nyuma ati yararangaye ngo mpita niruka nca mu mienzi ndiruka kaneza ko abantu batazi icyo kazungu akora yego bakabona motiraje n'umukobwa mwiza penga abakobwa b'ibimero beze iraparitse umukobwa arinjiye mu kandi kanyu bakumva induru akavuga atarimo arasamba uwo mukobwa wabacitse ngo yabacitse ku manywa ya rukamba yambaye ubusa yiruka ku gasozi kazungu ntago bishoboka ntiwanabintera mu rushinge ko yakoraga wenyine abantu bavuga ko kazungu yabaga yicaga aba bantu ariko bakagurisha bimwe mu bice by'imibiri yabo yishe harimo impyiko Yes turagusuje kandi twongeye kuguha ikaze wowe udahwema kudukurikirana hano kuri NGS Empire wowe waduteye inkunga ukanda subscribe ni iby'agaciro cyane kandi turabizirikana kandi turanabyubaha ariko reka tukwibutse nawe urimo uratureba uyu mwanya utarakanda subscribe tukubwire ngo igihe n'iki ngiki ngo nawe ube watangira kudushyigikira ukanda muri iryo jambo ry'umutuku ryanditseho subscribe maze tukajya tubana mu mavideo yose twaguteguriye umunsi ku munsi nge nitwangira umwami Samuel nkuko mumaze kubimenyera hano kuri NGS Empire nkuko umaze kubibona muri video itambutse uwo ni umunyamakuru witwa Ndahiro Valence Papy umunyamakuru umaze kwamamara mu nkuru nyinshi cyane cyane ku nkuru zijyanye no mu baturage kuri tele aho uyu nkuru nyinshi usanga uyu munyamakuru ariwe ugenda uzikoraho niba ubihakana uzagenda ureba inkuru zose ziba zatrendinze iz'abantu barwanye iz'abantu bambuye abandi inkuru zose ziri kuba live abahabaye rero Valence Papy ni umunyamakuru ukorera ikinyamakuru cya BTN TV akaba ari televiziyo igaragara mu buryo busanzwe atari uburyo bwa YouTube ariko no muri YouTube ushobora no kuyikurikirana nayo kuko yitwa BTN TV Rwanda nkuko umaze kubibona rero muri ra video imaze gutambuka kara gace ka video ni agace kafatiwe ku ikinyamakuru cyitwa Isimbi TV aho umunyamakuru Murungi Sabe yari yatumiye umunyamakuru Ndahiro Valence Papy ukorera ikinyamakuru cya BTN TV umunyamakuru Murungi Sabe yatumiye Ndahiro Valence Papy icyari kigamijwe cyane mwamaze kubibona ariko ko ku mbuga nkoranyambaga hari gutrendinga inkuru y'umusore witwa Kazungu yaba mu binyamakuru byandika ibikorera kuri murandasi aba YouTubers amateleviziyo amaradiyo ahantu hose bigiye amapage ya Facebook hose arimo aracara inkuru y'umusore witwa Kazungu waje kwivugana abantu 12 bose akabahamba mu nzu yabagamo ntihagire n'umuntu n'umwe ubimenya kugeza ubwo we abyitangarije akaza no gutabwa muri yombi Ndahiro Valence Papy nk'umuntu ukora inkuru zigiye zitandukanye cyane cyane zabereye kuri tele Murungi Sabe yamutumyeho kugira ngo asobanure nk'umuntu wageze hariya
avuge ukuri kose ku bintu byabire hari kuko nk'inkuru imaze kujya hanze usanga hari ibihuha byinshi abantu baterana ibihuha bijye bitandukanye akaganiriza ati dore ngo uyu murumuna wa Kazungu tumugezeho mwumva ibyo atubwiye ariko wagerageza gukurikirana video ukumva umuturage usanzwe uraho ngaho n'aniki nahuriyeho n'ubwo bavuga muntu so nkuko rero Ndahiro Vares Papy yatangiye avuga uko byagenze byose yavuze ko we yamenye inkuru mbere y'uko ribu isohora itangazo ry'uko uri musore yamaze gutabwa muri yombi ati nge nahamagawe n'umuturage ambwira iby'inkuru by'uko hari umuntu mu murenge wa Busanza ko hari umuntu wahaba wari ku murenge wa murenge wa Kanombe ko hari umuturage basanze mu nzu ye abantu yishe akomeza avuga ko amaze kubibwiwa n'umuturage iyo ntabwo yayakire y'ukuri kuko buriya mu bintu byose bibaho ntabwo kuba wabwirwa amakuru uhita ako kanya yose uyafata nk'ukuri ahubwo yahise afata umwanzuro wo guhamagara meya wa Kicukiro mu kumwitaba yaramubwiye ati ayo makuru ni ukuri ariko natwe nta byinshi turayamenyaho turacyashakisha Ndahiro Vares Papy nk'umuntu rero w'umunyamakuru ntabwo byabaye ngombwa ko abona uko agira aho hantu ko yari mu masaha ya nijoro kandi bunije kandi burya y'ibintu nk'ibyo bibaye aho kanya polisi cyangwa se inzego z'umutekano nizo ziba zemere kugira aho hantu kenshi mujya mubibona ahantu habaye ikibazo runaka ko baba hashize atasiyo ko nta muntu wemerewe kuhegera rero byari ngombwa we kwaza kwagera nyuma Ndahiro nk'uko Vares Papy abivuga yagiye araryama ariko aryama ataryamye agatima kari kuri iyo nkuru kuza kujya kureba buke yafashe umukameramani we baragenda bavuga ko bageze kwa Kazungu saa 12 n'igice za mu gitondo ariko igihunga cyose ari cyose mu baturage bagendaga bahura nabo nabo bagerageje kuganira ndetse bamwe banze no kugira icyo batangaza bavuga ko bumva bifitiye n'ubwo Ndahiro Vares Papy avuga ko uyu Kazungu yaratuye mu nzu isa naho iteye wenyine yari inzu ikikijwe n'imiyenzi ariko bigoye kubona cyangwa se kuba wavuga ko hari undi muntu baturanye ikindi yaje kugarukaho nuko yavuze ko uwo musore ko bamubonaga muri karitsiye yari umusore usanzwe ariko uhora ku cyango batazi ngo akora iki ariko bari ikiyo bari bamuzuye nuko yakundaga inkumi bavugaga ko betenshi abakobwa beza bazajyaga baza kumusura ariko ntawabonaga undi usohoka kenshi kuko mbeshi ntibabyitagaho ariko ngo bajyaga bumva induru ngo ariko ntibabyiteho abaturage baturiye hafi y'aho hantu bakavuga ati ni ubusambanyi babibereyemo n'ubundi nta kindi ntihagire ubyitaho ndetse ikibazo cyaje kuvuka ryari uko ikibazo cyaje guturika kugira ngo kijye hanze ni igihe Kazungu yarananiwe amaze igihe amezi 9 yose atishyura inzu nibwo nyiri inzu yagiye kumurega ku nzego zigiye zitandukanye baza gusaba Kazungu ko yatanga imfunguzo y'inzu ndetse akayivamo akayimukamo ariko mbere ngo yuko Kazungu agenda ngo yaravuze ngo iyi nzu nubwo nyivuyemo nyisha abantu mwabantu yavuze ko yisha abantu batanu akaba yari yaracukuye icyobo muri dushe akaba arimo yajyaga abajugunya avuga ko hari abantu batanu ariko inzego ziperereza zihageze zasanze ari abantu 11 abakobwa 12 abakobwa 11 n'umuhungu umwe uyu Kazungu bavuga ko yatangiye gutura muri iyi nzu mu mwaka w'2021 mu gihe cya covid akaba yaratangiye abana n'abasore batatu babiri ariko batazi abaturage batazi ngo byarangiye ibyabo gute ese baje kujya iki ese cyangwa nabo baje kwicwa ese byagenze gute nabyo n'urujije mu baturage bakavuga ati natwe ntabwo tuzi irengero ry'abo bantu ariko ati cyo tuzi cyo nuko Kazungu muri iyi minsi ya nyuma mbere y'uko afatwa yari umuntu umaze kugira igitinyo kubera ko haje kubaho kese ari umukobwa waje kugerayo nawe bari bagiye kumwica ariko akaza kwirukanka agasohoka akirukanka yambaye ndetse n'ubusa ubwaza no gutekereza abaturage uko bigenze nibwo nyuma baje gutangira
gutinya Kazungu umuntu babonaga muri iyo karitsiye kuko bari batangiye kumugira amakenga. Ariko ibyo byose na nyuma ngo haje kutumba ikintu cy'icyuka ahantu yabaga aka baturage nibabyiteho bakavuga ati imbabazi ashobora kuba zarapfiri hari ahantu nka se n'igisi cy'amaswa runaka ariko byose nibabyiteho. Ariko nyuma nibwo ibyo byose byaje guturika bitewe na kesi yo kubura kwishyura amafaranga y'inzu kuko kenshi ngo bayarishe na benshi benshi cyane bagiye batandukanye ariko ngo hari n'abandi bantu muri izi nkuru bagamije gukwirakwiza ibihuha bavuga ko baba bari baziranye na Kazungu baba bari basanzwe se baganira ni inkuru nyinshi ziri kugenda zivuga ako nkuko Ndahiro Valesi yagiye abivuga mu we abivuze ko yabibonye nk'uko ibintu byari bimeze. So reka ngushimire wowe udahwema kudukujyana hano kuri NGS Empire. Niba warakanze subscribe n'iby'agaciro cyane kandi niba utarayikanda nawe yikande igihe n'ikingiki ngo wayikanda kugira tujye tubana umunsi ku wundi. Imana ibarinde. Ciao ciao, bye bye, asante sana.